Kandi ntabwo bikoze muri saison 3. Muri Kiyovu nyine idashaka igikombe. Why not muri Rayon Sport se, nk'uyu Christian? Rayon Sport ikibazo gihari, ikizamini gihari na APR kibaho. Ese mugira ngo APR abakinnyi irekura baba barabaswa? Oya. Ntabwo APR bazana n'abaswa, baba ari abakinnyi beza. Ariko njye nkurikije ukuntu utegura amakuru ya transfer neza, njye mbona APR ikwiye kwegera Karenzi, bakongera bagakora, bakagirana imikoranire ku buryo Byarababihiye. tukazivugurura rwose. Oya, tuzazibavugururira kuko nk'ubu Oya, ngo muri Mozambique oya, basinyije umuzamu. Inzira ziracyagendwa pe. Ni gute ushobora gufata ifoto itagaragara, Itagaragara idownloading itari na 4K, Itari ibintu bya iri gisirimu. blurry, ugaragara nk'umukinnyi yavuye muri Mozambique, ifoto ntigaragara neza, nta umutanzeho amakuru y'ingenzi, umunyezamu? Tuzavunika turi kujya kuzivugurura. APR yahamagaye Karenzi ko inzira z'ikigendwa. Tuzazibavugururira. Bakamuhamagara, bakamusaba ngo watuvugurure izi transfer zikavugwa neza, abafana ba APR bakishima. Abafana ba APR murishimye uburyo transfer zanyu Zanyu ziri kuvugwa, ngo Fidari ngo yagiye muri APR. Byararangiye. Ngo byararangiye. Ngo Rene ngo azakina muri APR umwaka utaha. Bakamwandika ifoto ya jezi na AI. Na AI, ngo byararangiye. Koko. Basi mushake abantu Oya, bazivuga. nta bandi. Oya. Karenzi bamuhamagare. Oya, Bamuhamagare, bamusubize mu cyumba. Uri igitangaza. Bamusubize mu cyumba. Transfer za APR, abafana bakeneye kuryoherwa. Keretse ubu uzajya kubona ariko Ntabwo aricyo bisaba. Rwose. Reka Igitekerezo noneho cyanjye rwose. Ubwo niba kuntuka aricyo kiguzi cyo kugira ngo babone amakuru, sibyo? Ubwo urumva ko biraza kwiyongera. Nshobora kubereka icyo ndicyo. Ajya Nshobora gutuma kukurakaza? mbereka icyo ndicyo. Ushobora guhita uzikora none. Nshobora guhita nzibatanga. Na tike y'indege se? Uragerayo kare? Uragerayo? Na tike y'indege. Aho ko umujinya ugomba kwikura. Ndwana umuhenerezo. Uzabona ukuntu wabashagaraza kare. Utangaje atarasinya niwe wamutegeye indege. Ntabwo Bamutegera bamusigize. isubirayo, wabahombya Amafaranga ko kuko hari se. wabahombya amafaranga. Wabahombya Uvuze nawe transfer, niwe wamutegeye indege. Ndakurahiye. Bamutegera isubirayo kugira ngo baguhinyuze. Wabahombya amafaranga menshi cyane. None se niba Ariko ntabonye abagerageje kuguhinyuza ku nkuru imwe. None se ubwo Oya. reka nkuhe urugero, ariko reka mbyihorere. Reka mbyihorere. Hari inkuru umwe wakoze, abantu bagerageza kuguhinyuza, ariko aho byageze ni Nyagasani wenyine ubizi, bizaguma mu mitima yacu. Bashatse kuguhinyuza, birangira ngo batange evidence. Birangira Mana ni ugutanga Nyagasani. ibimenyetso. Uko byagenze bizaguma mu mitima Mitima yacu. yacu, Tubizi, ntabwo tubizi. tuzigera tubivuga. Hari inkuru Ibyo tutazigera bita ngo ni uguhamba muri roho. Tuzabihamba muri roho. Tuzahamba muri roho, tubigumane. Ese bari babonye isomo ryo guhinyuza, guforsa cyane ushaka guhinyuza? Ibihe byo guporosa. Gusa hari ingingo urabona njyana nantunguye pe, batanu. Zuberi yari umukinnyi. Peji y'Abanyarwanda, Karenzi, ngo irabura bangahe? Irabura bangahe ubwo peji Kugira ngo y'Abanyarwanda? twinjire mu banyamahanga. Kugira ngo twinjire no muri nawe Rayon Sport nawe mbona Siniya Ubu turi Kazungu. kuvuga ntabwo turi kuvuga amatsinda. Turi kuvuga abakinnyi bafasha, bagufasha wahuye na Etincelles, bagufasha wahuye na Sunrise na Etoile de l'Est. Bagufasha hano mu Rwanda Ariko muri shampiyona. abagufasha watomboye ekipe yitwa Rivers, wenda Rivers yo ntizakina Confederations muri Ntabwo ngemera gutyo. Ikipe ikomeye ntabwo ikwiye kuba ivuga ngo ifite abakinnyi ngo bakina n'iyi kipe n'iyi kipe we. Kandi hari Hilal icyo yatweretse. Ariko urabyemera ko Kandi qualité hari ziba Hilal. zitandukanye? Oya. Ikari. Umva icyo nkubwira. Hari Hilal yatweretse ko abakinnyi babo bari mu rwego Njyewe nemera inshuro ko ebyiri. nemera ko ni Hari urugero. ikipe A na B. Ni urugero, Rayon Sport yakaba ifite Abanyarwanda, uvuga uti: "Ok, tugeze ku munota wa 80, sibyo? Wenda Richard yananiwe, ni umunota wa 75, Christian ashobora kuza agahagarara mu kibuga agakina gatandatu Ahubwo neza." Christian Ni urugero. Christian adakwera ishari mu kibuga. Cyangwa Afite iyo potential. akamwicaza. Ahubwo Christian afite iyo potential ahubwo- kurusha Icyo nicyo Icyo nshaka. nicyo niteze. Icyo Cyane, nemera. birashoboka cyane. Christian afite ubushobozi bwicaza Richard. Cyane rwose. Uyu Didier uje muri axe, ku buryo Chimanga akina areba nawe taye, avuga ati yakora ikosa rimwe, ni urugero. Tutarajya kure, mbanze mbibutse ngo Amavubi yahamagawe, ubu hamagawe Kwizera wenyine. Umukinnyi wa Rayon Rayon Sport ifite Sport. ikibazo cy'abakinnyi b'Abanyarwanda babanzamo. Ariko se reka Yewe, nakwemera uyu Didier, muhe umwanya Didier na Rushema. Ndashaka Rayon Sport ifite abakinnyi b'Abanyarwanda bakina babanzamo, birashoboka. Akaba ariyo Wowe axe. wowe coach. Akaba ariyo Yuko axe. iba axe. Oya. Karenzi, reka Kanumba nkubaze. se nta experience irimo. Bazabikorere. Yunusu, Oya, Richard, Yunusu yavuye reka he? twibukiranye. Clement yavuye Bisaba he? Uyu kubyubaka Richard ariko. tuvuga ko adasimburwa muri Rayon Sport, yamukuye muri Muhazi. Muhazi imanuka, sibyo? Ari umukinnyi wavuye muri Muhazi imanuka, bakaba yarafatishije muri Rayon. None Umunyarwanda w'ibigango bingana kuri uvuye muri Mukura, Mukuri ni gute Muhazi. ushobora kumubwira mu matwi ngo Richard ngo azakwicaza akabyemera? Yemerewe gukora, agakura Richard mu kibuga, akaba gatandatu wa Rayon Sport, Umunyarwanda Ubanzamo. ubanza mu kibuga no mu matsinda. Tubaza Njyewe ariko ubundi Nuko bakefe bagiye biyempoza muri biriya Rayon, bintu ugiye mbibona nuko bakefe bagiye biyempoza muri Rayon, nuko barutanga bagiye biyempoza. Umva nkubwire. Hari formule se? Biriya bintu ugiye Sinshaka mbibona kubona Rushema kuri bench mbibona sasa. muri, ugiye mbibona muri weakness ya coaching. Iyo Sinshaka kubona iyo Rushema kuri udafite bench. imitoreze myiza. Biragorana. Reka nkubwire, uzi ko Kiyovu y'iyi saison, Kiyovu uzi ko yakinishaga Abanyarwanda, abanyamahanga batatu gusa mu munani yemerewe. Kiyovu yakinishaga Abanyarwanda ku bwiganze rwose. Kandi ukabona ikomeye. Nta kipe yitsindaga muri izi. Cyane. Batatu. Gusa. Abanyamahanga ni umuzamu. Umuzamu. Sheriff Bayo. Sharif Bayo nawe si Ariko cyane. uriya muzamu arashoje buriya. Oya, aracyafite amasezerano Rayon y'umwaka. ntiyamugura. Aracyafite amasezerano y'umwaka. Ni umuzamu na Sheriff Bayo. Naho mwataka. Na wa mwataka yitwa nde? Sanja Bulaya. Sanja Bulaya. Abandi ni ba Nabo Fideli, ni ba bakinnyi. Davide. Ni Bambonyi. Bambonyi, ni ba Sharif ko Placide. mutamuvuze se? Twamuvuze. Bamuvuze. Sharif. Sheriff Bayo, James Desire Jayang umuzamu, Sanja Bulaya. na Sanja Bulaya. Gusa. Abandi bitsina ni ba Placide, kandi ni ba abana Moise, batazwi gusa. ni bande, ni ba Fidali, ni ba Ba Christophe, ba Bukuru, ba Bukanya. ba Rene. Iyo kipe ntabwo APR yashobora kuyitsinda. Impamvu njye mbabwira mu bishingirwa ku badefanseri bo muri Axe ni ukubara abadefanseri barebare. Rushema arabikwije, uyu wa Gorilla mushya ukiniye saison ebyiri muri Gorilla arabikwije. Ni nayo mpamvu turushaho no kuyoba nyine. Abo ni abakinnyi basaba icyizere cy'umutoza no kubigisha guhagarara, kuvuga ngo Rayon si Gorilla, Rayon si Mukura. Ni akantu gato Rushema agomba kumukuramo, ariko nidukomeza kwizerera muri aba bayusu Diagne, nabo ubona rimwe na rimwe hari igihe kigera ukabona ko nta kintu arusha Rushema kidasanzwe, nta kintu Kimanga arusha Rushema kidasanzwe. Byari uvuga uti hari itandukaniro cyane. Igihe kirageze cy'uko nawe bagirwa icyizere. Jyewe naho mpagaze, Faustin Usengimana avuye muri Rayon y'abana ajya mu nkuru, abanzamo umudefanseri mwiza. Manzi Thierry yavuye muri Marine, apfa kuba umudefanseri afite Ange twamuvuze yavuye muri Muhanga. Cyane. Mu bisabwa by'abadefanseri afite iyo ndeshyo, afite imbaraga. Ndebera nawe. Urabona ari inzovu. Ni intare. Reba ibyo bigango, noneho umbwira ngo aje kwicara ngo gusimbura Yusu Diagne ukuze, ntabwo ari byo. Hano ni akazi k'abantu babiri Uyu bazabikorera. araza mu myitozo akerekana ingingo ko yakura Yusu Diagne mu kibuga. Ushatse wanamurekura Yusu Diagne. Ubashije kubikora mu myitozo, Banamurekura ukemeza rwose. umutoza, ujya mu kibuga ugakina umupira. Cyane. Kuko niba ari umudefa- Uhuzagurika match imwe, ebyiri. Niba Niba ari Yunusu umudefanse- ejo bambwiye ko ngo Yunusu ngo ari mu bakinnyi bari underrated, kuko Yunusu iyi saison akina imikino hafi ya yose, nubwo arasiba imikino nk'ibiri gusa. Hari igihe gito yavunitse, igihe bakinisha, hari igihe bakini APR yakinishije Suwane na Na Abdul igihe Clement atarahari. Abdul yari yakaje se, Suwane na Cyangwa ni Alex ahubwo. Alex na Suwane bigeze gukina. Clement Urumva iyo adahari- match ashobora kuba ariyo yonyine Na Yunusu yasibye. Niba Yunusu yimpoza muri APR ku rwego rungana kuriya, Yunusu tukaba tutarabona igitangaje afite muri taraye, kandi ukabona defense ya APR arayizirika neza, ari guhamagarwa mu Mavubi, umudefanseri w'Umunyarwanda wumva ko afite impano, icyo usabwa ni ukuba mature, ugatreatinga umubiri wawe neza, ukagumana imbaraga zawe, ugakora imyitozo ushikamye, ukirinda ibintu by'inzoga nyinshi, walahi wa mudefanseri mwiza muri Nta Rayon Yunusu Sport kandi w'Umunyarwanda. nta Yunusu w'umusilamu usara na Aba bana bari kuza bitwa ba Yunusu. Didi. Yunusu nta nzoga. Ntabwo anywa inzoga. Abana bitwa ba Rushema. Yunusu ubona ari umwana ufite discipline. Aba bana bagize discipline, bakura abayusu, erega abayusu Diagne nta tara Umukoro zambaye. mpaye, hari ingingo nabibabwiye yewe, ndashaka kubona barushema mu kibuga. Niba uyu mwana mukuye muri Gorilla yabanzagamo, mu icyizere, sinshaka kuzirika ku bintu bimwe bidafite itandukaniro. Hari Rayon CECAFA Sport bagomba uko kwigira itsindwa- tukabareba. Rayon uko itsindwa Babanuye muri CECAFA. Bamanuye muri CECAFA Rayon tubareba. uko itsindwa Yusahari na Chimanga, ni nako yatsindwa n'abari bahari. Nta tandukaniro. Ni abadefanseri b'abanyamahanga ariko badafite ikintu gitangaje cyane. Hari n'abajya kureba bakavuga ati: "Ariko se Rayon Sport ko itsindwa ibitego by'imitwe kandi ifite abadefanseri barebare?" Ese Rayon Chimanga Rayon na ko itabitsinda? Abo badefanseri kuki badafasha Rayon mu makufura, mu makoroneri? Rayon Sport iheruka gutsinda ibitego by'imitwe igifite Aimable na Omar Nyingi, nibwo iheruka gutsinda ibitego Biri mu by'imitwe bintu n'abadefanseri. biri mu bintu Ariko nta kintu Rayon uwitwa yungukira. Chimanga Nta bintu areba. yungukira kuri Chimanga na Yusuf. Chimanga ni icyarebe nawe na Yusu. Yatsinze Amagaju Ajya we. abitsinda, none ejo bundi yaragitsinze. N'ubundi abadefanseri ntibatsinda bitanu, biba ari bitatu, biba ari bingahe. Ariko ubone byibura Chimanga yagufasha nta gutsinda. gikiza muri koroneri, Nta nta na gitsinda tayo, ugasanga nyine nta kintu igufasha. Jyewe aho mpagaze, Rayon ikeneye ifite abadefanseri b'abanyamahanga babiri baba barusha Chimanga na Kuko Yusuf. urebye highlights z'uyu mwana turimo tureba mu cyiciro cya mbere, Reba Urumva? Ubanza mu match zose. Reba uburyo ushobora akubita. kubanzamo muri Reba uburyo Rwanda match zose. agakina gutya. Ntabwo bafite. Nta bwoba, afite imbaraga, ntawe umukanga, arakora ama interception, aba asigaje kugirirwa icyizere gusa. Uwamwicaza ni wa Bakakigirira. mudefanseri uvuye hanze uzwi w'igishyitsi ukomeye. Agakora imyitozo igihagararo kugira ngo kive mu byibuho kikavamo imbaraga, Akaba afite aho kugira ngo agire umubyibuho akagira imbaraga, Ricard. akajya awukozaho urutugu. Sinzi uko murimo kunyumva. Rayon Sport, abanyamahanga bashobora kwicaza abana b'Abanyarwanda niba abadefanseri bakomeye, bakomeye, bavuye mu makipe akomeye, uvuga ngo aba badefanseri, aba bana nabo barabizi ko babarusha. Ariko niba Chimanga arwana nawo kuwufunga, Youssou Diagne arwana nawo, ukabona ko si ikintu, nta kintu afite gikomeye kigisha abadefanseri b'Abanyarwanda, abo ku bwanjye ni abadefanseri. Mu amasegonda make maze ntambutse ubutumwa bwa Airtel. Airtel irimo irakubwira ko turamutse dukoze imibare twasanga Airtel yaguhindurira ubuzima. Uti gute? Barakubwira ngo amafaranga 100, igiceri cy'100 cy'amafaranga y'u Rwanda ashobora kugurira ipaki, sibyo? Ni nako bigenda ukoresheje 1000 cyangwa se 3 cyangwa se 5, amafaranga yose ufite wagura ipaki, yaba iya internet, yaba iyo guhamagara, uko ushoboye. Ku mafaranga 574 ku munsi watunga telefone, ni muri ya gahunda ya make make, smartphone, wishyura 574 ku munsi. Hanyuma.